ukabona umupastoro ukabona umuhanuzi mu rusengero abagore cyangwa se abadamu abadamu bo mu rusengero n'abakobwa mu rusengero yabahinduye abagore mudamu yari mu protocole protocole mu rusengero pastoro aragenda ufite umudamu n'abana bageze muri bane icyabaye ni iki wa mudamu protocole aragenda wa pastor atangira kumwinjirira atangira kujya asambana nawe umugabo wa wa mudamu nawe yari umukristo muri urwo rusengero arabimenya ndonge ndagushimiye kandi by'igiciro gikomeye cyane kuba ufunga iki kintu cyo kureba iri ni Isezerano TV tugarutse rero muri bya bigano byacu kuri kamera turi kumwe na Prophète Bosco Prophète Bosco wa makuru ndashima Kristo meze neza shima na rwose n'uko ndewe nta morale vote morale ndayifite pe meze neza nguwe neza ndumva kabisa ndi mu rukundo na Yesu inzozi mbonye mugeze muri episode 45 hari tugeze kuri episode ya 49 ubwo ninjye warebye nabi usubira yongera urebe tugeze kuri episode ya 49 inzozi ndabona muzimere nawe muri kuzisasanura rwose cyane gaburiya isomo ry'inzozi riragutse cyane kuko twamaze kubona ko ari ahantu Imana igica ivugana ubwoko bwayo niyo mpamvu rero dukomeje kugira tubisobanurira abantu kandi turi kubona hari umusaruro bitanga abantu benshi batandukanye ubwo rero umuntu utarasobanukirwa inzozi cyangwa se utarareba birabegano anyerekeye kuri Yesu Arakiza TV Prophète uyu munsi ndumva nifuza kubanza kudusengera Mwami Yesu Kristo turagushimye turaguhimbaje tuguhaye icyubahiro amasaha meza nk'aya ngaya turashima ko twabyutse bikemera tukavuga bikemera tugatera intambwe bikemera n'umugisha ukomeye kuba twabihawe tuguhaye ikaze muri uyu mwanya mwiza kubakurikiranye ikiganiro hano ku Isezerano TV kugira ngo umwuka wawe aze abane natwe kuko ijambo ryo ratubwira ngo abayorwa n'umwuka wawe Imana nibo bana b'Imana niyo mpamvu duhaye ikaze umwuka wera kugira ngo aze aganze ategeke mu izina rya Yesu dusenze twizeye Imana shimwa amen Prophète uyu munsi aramwe ko wifuza gutangaza ibintu bikomeye kandi mu kiganiro gihoraho Barabona Evode ari ibintu njya mvuga yavuga ngo buriya Kristo twizeye uyu mwami cyangwa se uyu mugabo twizeye Yesu Kristo dushobora kuba tugenda turi abantu bari ordinaire hano hanze umuntu yakubona Evode akabona ari umuntu usanzwe ariko Kristo twizeye akadukoresha ibintu biri extraordinaire bidasanzwe niyo mpamvu rero tangiye uvuga ngo uyu munsi nazanye ibintu bidasanzwe ntabwo ari giye ubifite ahubwo ni Kristo nizeye ugiye kujya ahereza abantu ibintu bidasanzwe avuga ngo rero uyu munsi hari ikiganiro tugiye gutangira kizajya gitambuka hano ku Isezerano TV gifite umutwe uvuga ngo ukuri kutavugwa kuri kutavugwa kuri ukuri kutavugwa kizaba gishingiye mu ijambo ry'Imana muri Yohana ubutumwa bwiza ibice 8 n'umurongo wa 32 reka tuhasome kugira ngo abantu batazavuga ngo twagendeye twakoresha ubwenge bwacu gusa ijambo riravuga ngo namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura iri jambo ni ijambo rikomeye Evode nasenze Imana irambwira ngo tegura kino kiganiro kizafasha ubwoko bwanjye kizafasha abantu banjye kuko hari abantu benshi bagiye bahishwa ukuri kandi bakabwiwe ukuri ariko babandi bakababwiye ukuri ntibabikora Imana rero irambwira ngo haguruka muri iki gihe ubwiza abantu kuri uhagurukire muri iri jambo tumaze gusoma ngo kandi abantu banjye bazamenye ukuri kandi uko kuri bamenye niko kuzaba batura mu yandi magambo Evode hari abantu bari bakwiriye ko babwirwa ukuri ariko ntibakubwirwa kandi urumva ko Imana ifite ikibazo ku mpande zombi uruhande rwa mbere Imana ifite ikibazo ifite
ikibazo kuri ba bandi bari bakwiriye kuba bajyana ukuri bavuga ukuri baragukavaringa baraguhisha nyamara Imana ikeneye ko bavuga ukuri ntibakuvuga abo ngabo Imana bafite ikibazo aba kabiri Imana ifite ikibazo naba ngabo ba bandi batagize uwo mwanya wo kugenzuza ibyo bumva ijambo ry'Imana cyangwa se ibyo bakiriye ngo bamenye koko ari ukuri kuvuga ngo ndaza gufata ku mpande zombi ndafata ku ruhande rw'abapasiteri mfate ku ruhande rw'abaprofeta abahanuzi mfate ku ruhande rw'intumwa abapotre Imana ishimwe yuko ibi ndaza kubivuga nanye ndi umukozi w'Imana ndi umushumba usengeye rero kuvuga ukuri uko kuri nta tegeko ribimpanira ahubwo ntekereza ko nibyo Imana yishimira izi mpande zombi rero hari abantu Imana yahaye ubutumwa ubwo butumwa ntibabuvuga uko buri ahubwo rimwe na rimwe bagenda babudevia kubw'inyungu zinda zabo koresheje ijambo ryo numva risobanutse kubw'inyungu zinda zabo baravuga ngo reka tugureke ukuri ibi rero byagiye byica ivuga butumwa byagiye byica n'umurimo w'Imana ugasanga hanze nk'umuntu utarizera Kristo akavuga ngo aho kugira ngo nkizwe harunaka aho kugira ngo njye gusengera muri rya toriro riyobowe na runaka nakwigumira mu businzi nakwigumira mu byaha kuko ntatandukanye erega buriya Evode nibi ijambo ry'Imana rivuga ngo mwe nabo ngabo ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo abadukurikiranye hano ku Isezerano TV nibamenye yuko igihe kirageze yuko abantu ntimukwiriye kureba impano gusa sibyo iki kiganiro ni ukuri kutavugwa ukuri kutavugwa tuzagenda dusesengura tuvuga ku bintu bimwe na bimwe bitagiye bivugwa bitagiye byigishwa mu matorero abari bakwiriye ko babivuga ntibabivuga rero iki nicyo gihe cyo kugira tubivuge kugira ngo abakristo bamenye ukuri hari ikintu warukomojeho cy'abantu ngo Imana yahaye ubutumwa bo bakabugoreka kubw'inda zabo ibyo bintu watubwiye ko nyine hari ingaruka byagize ariko ni ibintu umuntu wese areba agahita abona cyangwa ntago abantu babasha kubisobanukirwa urabona abangaba bakoze iki kintu badevia ubutumwa bwiza batanga ibitagatanzwe kubw'inyungu zinda zabo akenshi no kubatahura abakristo bamwe na bamwe ntibajye bakunda kubimenya ariko impamvu ngiyewe iyo ndimo mbyigishaho njya nkunda kugira inama abakristo gusoma ijambo ry'Imana urabona Evode urugero buriya satana kugira ububasha cyangwa se ikigero satana kugira imbaraga uzagisanishe n'ubujiji ufite mu gusoma ijambo ry'Imana abakristo rero nabo ndababreminga kubwihe impamvu kubwo kudafata umwanya ngo basome ijambo ry'Imana hari abakozi b'Imana bamwe na bamwe bari mu kugenda babaheka amapyisi urabona iyo umuntu bamuhetse amapyisi bamuhetse acuramye uzi kukwizeza umugisha kandi uwo mugisha nawe urabizi yuko sibyo uvuye muri roge gusambana ariko wagira mu rusengero mu profeta ati umva Imana iravuze akicugusa ati Imana iravuze ati umva ati Imana ikubakiye urugo rwiza kandi nawe urabizi yuko uvuye muri roge gusambana urugo rugo rwiza uwo muhanuzi agusezeranyije uzi kuvuye gusambana iyo mana ni onkre wawe ni so wanyu erega iri juru abantu babyumve neza ntabwo nje kubatera ubwoba sinange mushamanza mu ijuru hari Imana icurubanza ariko tuvuga ukuri kutavugwa iki kiganiro ibintu kizibandaho nsaba kugira ngo abantu abafollowers bakurikirana hano Isezerano TV mukomeze rwose mukurikirana iki kiganiro tuzavugaho ibintu byinshi bitandukanye wenda navuga ko ari nka introduction tumo dukora yabyo ariko tuzibanda cyane ku kuri kutagiye kuvugwa nabigisha bijambo ry'Imana nabita ko ari abahanuzi nababita ko ari intumwa nabita ko ari aba pastoro
bagiye badevia ntibavuga ukuri uko kwakavuze rero Evode hari ikintu urumbajije urambaza ngo ariko ubundi nk'aba bantu umukristo we yabamenya ati ese ashobora kuribisha amaso ya kimuntu akabasha kumenya ngo runaka koko mu byukuri ibivuga butumwa ari mwakora ni ry'ukuri ni rizima ese ibintu ari mwagaburira rega buriye turimo tuvuga ubutumwa urabona hari ukuntu umuntu umutetsi ateka indyo yandyo yatetse akavuga ngo reka bigere igihe cyo kuyigabura hari igihe rero natwe abavuga butumwa urumva tuba twatetse iyo ndyo noneho ugasanga rimwe na rimwe tugabuye indyo itari yo ntanze urwo rugero rw'umuhanuzi ushobora guhanurira umuntu urabyumva ugahanura ubwo buhanuzi ukavuga uti mva ukuntu Imana ivuze Imana iravuze ngo iguhaye urugo rwiza Imana iguhaye visa kandi uwo muntu uhanuriye sibyo nawe arabizi neza yuko avuye muri rogi gusambana nawe arabizi neza yuko arimo arasenya urugo rw'abandi ariko kubera iki mu kuvuga ngo kubera ko uyu muhanuzi yamenyereye Imana yamenyereye Imana hari n'igihe abahanuzi bavuga ko Imana ivuze kandi itavuze ari amaranga mutima ibi bintu rero abantu bakwiriye kubimenya impano n'agakiza ni ibintu bibiri bitandukanye impano iri ukwayo agakiza karukwako kuko buriya njya nkunda kuvuga ngo ntabwo Satani Evode ntabwo Satani arwanya impano z'umwuka wera ubu dufite abantu bahagaze ku matitre ntabwo Satani arwanya impano z'umwuka wera ahubwo Satani arwanya imbuto z'umwuka wera kuko ushobora kubona umuntu sibyo kubona havuga ati giye nsengera abarwayi bagakira abyumva jyewe nirukana abadayimoni mu bantu bakavamo jyewe ushobora gusengera umuntu ari umushomeri akabona akazi ariko nyiri kuvuga ibyo bintu nyiri kuvuga ayo magambo aheruka abivugira aho ngaho ariko umukoreye ubugenzuzi nyuma y'ibyo yavugaga niba abandi niba abakozi b'Imana usanga ukajya kubona ukabona mu rusengero ibi ntabwo ndi butinye kubivuga kuko turi mu kiganiro ukuri kutavugwa ukabona umupastoro ukabona umuhanuzi mu rusengero abagore cyangwa se abadamu bo mu rusengero n'abakobwa mu rusengero yabahinduye abagore arava kuri umwe ajya ku wundi arava ku wundi ajya ku wundi ugasanga ibi bintu birimo biragenda bitukisha izina ry'Uwiteka Imana none se niba tuvuga urubatse ufite umugore ariko noneho urifuza kugira ngo ugerekeho n'abakobwa bose mu rusengero bose ugende uryamana nabo ikindi kandi ugasanga no gutinya n'Imana byamaze kuva mu bakozi b'Imana ukumva ibyo bintu wabikora kandi ugahagarara ku ruhimbi ukabwiriza ukumva nta n'umutima ugucira urubanza abantu bamenyereye Imana yivote ariko prophet reka wenda nse nko guca mu ijambo gatoya turaza kugarukiraho ariko igihe cyinshi iyo dukoze ibiganiro usanga dutera amabuye abapasiteri cyangwa se abashumba mbega ubwo ndavuga abo ngabo bafite ayo matitre ariko se abakristo bo tuzabageraho ryari kuko ngiye mbona abakristo nabo bafite ikibazo niba pasiteri aje avuga ngo dusambane wenda ngo Imana yabimbwe cyangwa se akanyura no agakoresha n'abandi mayeri ukabyemera muri icyo si ikibazo gikomeye cyane umukristo wafite ese ni iki kigitera abakristo bakavuga ngo ubujiji butuma bizera ibyo abakozi b'Imana bababwijana ku ijana nabigarutseho urabona uyu mudamu umuhanuzi ushobora kumusanga akamubwira ngo manura iyo jipo cyangwa se kuramo icyo gitenge turyamane kuko amatekinike abahanuzi bagenda bakoresha hari umudamu nigeze kwakira ku rusengero nari mu mwanya wa kansoringi umudamu n'uyu munsi njya mbyibuka nkumva ndababaye yakomerekejwe n'umukozi w'Imana n'uwita ko ari umukozi w'Imana yarabanje aramuhanurira aramubwira ati rero ndabona hari imyuka ya karande kuriho kandi izo karande zikuriho kugira ngo zikuveho uyu mudamu yari amaze imyaka 15 yarabuze urubyaro umva ko imyaka 15 Evode imyaka myinshi utegereje kugira ngo nawe Imana iguhe urubyaro
mudamu noneho aza kureba uyu mukozi w'Imana ari mwabwiriza mu iteraniro aravuga ati uyu muntu ari mu impano y'Imana wamwegera nkamusaba yuko asengera ngo agere kuri uriya mu wita ko ari umukozi w'Imana aho gatumva kugira ngo ngukore deliverance nuko duhuza umubiri nuko dusambana nuko dutegura nkagukuramo iyo myuka mibi kugira ngo nyigukuremo nuko mbanza guhuza umubiri nawe nkabikora kuko nge ndo umukozi w'Imana nimbikora niduhuza umubiri uraza kubohoka urumva ubuyobe umudamu kubera ikibazo yari afite cyo kubura urubyaro icyabaye niki biza kugera igihe kuko muri kansoro ingera mwiye mu byarabaye bigera igihe arabyemera uwo mukozi wa shitani siko si uw'Imana uwo nguwo wa shitani kuko nyankunda kuvuga nk'uko mubona za MTN igira aba agenti na shitani agira aba agenti nk'uko Imana ikoresha abantu bayo na shitani akoresha abantu nakoresha ibiti asambana nawe rero yamwijeje ko ari bubone urubyaro nyuma urubyaro narubura arabyumva muri icyo gihe aza muri kansoro ingira ati mukozi w'Imana ati mbere yuko usengera ndashaka kugira ngo mbanze nature ndumva hari cyaki ndavuga nta kwatura ni byiza ariko nyuma yo kwatura ejo kushobora kugwa muri uyu mutego waguye mu nubundi ndamwigisha bisaba yuko mfata umwanya mwigisha ijambo ry'Imana mwigisha yuko kubona umukozi w'Imana physically uko ahagaze n'igihagararo n'ubukaka sibyo wenda urona nk'uyu munsi rewe ukuru naje ntiyambariye niyambariye ntuza t-shirt harushobora kubira akavuga ati noneho se uyu mukozi w'Imana wambaye t-shirt atambaye ikoti atashyizeho karuvati ati mu byukuri ibyo bimeze bite ariko burya ntabwo Imana tuyirebera mu myambaro ivode habwo icyo utanga nicyo gifite agaciro rero hari gihe abakristo nabo bayoba akareba umukozi w'Imana mu isuti nziza akamureba arimo abwiriza mu mbaraga akavuga ati dore umuntu uri mu impano y'Imana ariko mu byukuri agakiza ari ntako rero inama nabagira abo bakristo kuko hari igihe dukubita cyane abakozi b'Imana barimo badevia bagatanga ibitari byo ariko n'abakristo tubagarukira muri iki kiganiro kuri kutavugwa bakristo uyu muhanuzi ukubeshya akavuga ngo mbere yuko agukuramo imyuka mibi nuko mubanza kuryamana urambwiza ukuri ubaye uri umuntu usoma ijambo ry'Imana izo mbaraga yakoresha zo kwemeza kugira ngo umandure iri ya jipo umandure kiriya gitenge ugikuremo kugeza igihe muryamaniye n'uriya witwa ko ari umukozi w'Imana kandi uri wa shitani nawe ndakugeraho wa mukristo ufite ubujiji bwo kudasoma ijambo ry'Imana usoma ijambo ry'Imana kangahe mu cyumweru Evode buri akamubwiza ukuri abakristo ntibasoma ijambo ry'Imana ni nayo mpamvu ubona ibi bintu by'amanyanga abakozi b'Imana bagenda babikora impande n'impande kuko ntabwo wabeshya umuntu usoma ijambo ry'Imana burya ijambo ry'Imana iyo risoma Evode ashobora kukureba kavuga ngo nubwo uyu muntu arimo avuga ku rurimi ariko nta mana afite nta kindi kibiteye ni ijambo ry'Imana ryamaze kugwira kugwira mu mutima wanjye burya akenshi iyo twamaze kugwiza ijambo ry'Imana ni hahandi usanga umukristo yamaze kugira ikintu bita maturite yamaze gukura yakuze mu isi y'umwuka iyo wakuze rero ntabwo ibintu byose upfa kubyakira gutyo uba ufite n'umwuka w'ubugenzuzi umwuka w'ubugenzuzi uturuka he uturuka mu gusoma ijambo ry'Imana niyo mpamvu uri kubona ukabona hari abakozi b'Imana iri jambo abakozi b'Imana ryo ndanarihindura n'abashitani kuko uyu mukozi witwa ko ari uw'Imana se ugenda akajya gusambanya abagore mu rusengero abadamu mu rusengero bose akabagira be kugenza urusengero ruwe rwasenyutse muri ubwo buryo Evode ari umu mudamu yari umuprotokole protokole mu rusengero pastor aragenda ufite umudamu n'abana bageze muri bane icyabaye ni iki wa mudamu protokole aragenda wa pastor atangira kumwinjirira atangira kujya asambana nawe umugabo wa wa mudamu nawe yari umukristo muri urwo rusengero arabimenye ngo abimenye
asanga pasteur ati se ibintu biri kuba bimeze bite pasteur aratangira kubyihakana aza gucikira i Buganda uriya rero ikintu kinantangaza nuko aba pasteur bananiwe bose bajya bahungira i Buganda babyumva abacikiye Uganda ajyayo atwarana wa mugore wa mugabo yego urusengero rurasandara bari bafite ibihe muri icyo gihe urusengero rwamaze kuzura abantu benshi imana ihakorera ariko mu byukuri ugasanga amagambo uriya mu witwa ko ari umukozi w'imana mu pastoro ni ku rurimi gusa ariko imbuto zari nazo ariko wenda reka tugaruka aho ngaho gatoya mbere yuko tunasoza twavuze kare introduction ubundi umushumba cyangwa se uwo mukozi w'imana udafite izo mbuto ufite iyo myitwarire imeze gutyo ubundi ashobora kuyobora abantu bagakizwa mu byukuri reka nkoreshe urugero gusubiza icyo kibazo ntabwo uzi icyapa icyapa gishobora kuyobora kikavuga ngo Yevode utwaye imodoka unyure hano ariko buriya kiriya cyapa ntabwo kideplace niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo kuri uwo munsi bazavuga ngo twahanuye mu izina ryawe ariko sinigeze kubamenya bazavuga ngo twabwirije mu izina ryawe ariko sinigeze kubamenya mwabivumemwe ngo bazahagarara imbere y'Imana bavuge ngo none se Imana ko twabwirizaga ko twahanuraga ko twakoreshejwe ibitangaza tugasengera abarwayi Imana ivuge ngo sinigeze kubamenya mwabivumemwe ni mwumve imbere mwabivumemwe kuko amazina yanyu sinigeze kuyamenya ubu rero Evode ko nagusubiza hari abantu bameze nk'ibyapa hari abakozi y'Imana bameze nk'ibyapa biyobora abandi ariko batazagerayo nigeze kuba ndi mu masengesho y'iminsi 21 Imana inyereka shene y'abakozi b'Imana none nabonaga inzira ebyiri nkabona inzira imwe igana mu ijuru indi nzira nkabona igana ikuzimu none mu bintu byantangaje muri ryo yerekwa nagize nari ngeze ku munsi wa 19 ngiye kubona mbona icyo iyo shene y'abakozi b'Imana nkabona none harimo abapastoro abahanuzi intumwa abapotre bose bamanuka berekeza ikuzimu basi Imana semana ibintu mbonye ni biki Imana irambwira ngo aba bakozi b'Imana ubona bari kugana ikuzimu nta kindi kintu kibiteye nuko baretse kuvuga ukuri kwanjye bavuga ibyabo ukuri kwanjye ku ijambo ry'Imana banga kuguha itorero niyo mpamvu bari kumanuka bagana hehe ikuzimu noneho urumva ko nk'uwo mu pastor cyangwa se umukozi w'Imana runaka umeze gutyo babandisa shumbye arabaganisha hehe ikuzimu iyo mpamvu akenshi n'ijambo ry'Imana riravuga ngo turi inzandiko zisomwa na bose ubundi buri mukozi w'Imana urwandiko rusomwa na bose ukubonye agomba kubonamo Kristo akenshi hari ibintu njya mbona nkabona bitari byiza ukabona nk'abantu barimo barahangana kuri za social media barimo ukabona barashaka gutukana sibyo ntabwo ari byiza ubundi buriya muri karite z'umukozi w'Imana ntukwiriye gutuka mugenzi wawe kuri social media si byiza niba unabona ko hari ikibazo afite mwegere musange nakumva ni byiza natakumva nabyo ukomeza umusengere igihe kizagera Imana imuhindure urabyumva umukozi w'Imana Evode rero ukuri ko tugiye kuvuga ukuri muri iki kiganiro tuvuga ukuri kutavugwa ndararika abantu batandukanye bakunda ukuri kuko urabona abantu bamaze kwinjirwa n'umwuka w'ikinyoma nibintu bintangaza Evode nukubona uburyo ibintu biba birimo ibinyoma byinshi abantu nibo nibyo bitabira cyane ariko ugasanga nk'umuntu uhagurutse kuvuga ukuri ugasanga no oya bashyizeho cover ku maso ariko buraye umubona biterwa n'iki pastor ukuri kuki nanjye njye mbibona reka wenda twitanga urugero nk'ibi byacu dukora ugasanga iyo uzanye bari aba pastor bavugaga barimo bameze nk'abatukana bagira bate bavuga ibintu biraho urumva hano hanze ngo baratwika ari gutwika usanga ibyo bigana abantu babikunda ariko wabaha ijambo ry'Imana uvuga uti umukozi w'Imana afite amavuta reka da ukabona nk'umukozi w'Imana yaje yibwiririza ijambo ry'Imana gusa harabwiriza aho ukabona abantu babyitayeho ariko nanone wabona bya bindi bita ngo gutwika byo noneho babyitabiriye babirebye kandi ugasanga none ikintu kibabaje muri comment sibyo barimo baratukana ngo ubundi nkawe kandi wabirebye bya bindi by'ukuri kuki utabirebye reka rero dutanga inama imeze gutya
abantu abakristo sibyo abakristo ndetse nabandi bantu muri rusange bakurikirana ijambo ry'Imana nimugerageze mwikuremo ibi bintu by'ikinyoma kinyoma kive mu buzima bwanyu mushishikarire gushaka ukuri mushishikarire kumva ukuri uko kuri evode ijambo ryavuze ngo ibicumunani n'umurongo ngo namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura ubuhari hari ibintu byinshi abantu bagiye baboheweho ugasanga rimwe na rimwe naba bakozi ima tunasoza nabyo kandikaruko nihuse ugasanga rimwe na rimwe ugasanga abakristo bayimo barivovota hano hanze ngo runaka yandiye miliyoni mukozi w'Imana runaka yandiye miliyoni ebyiri sibyo mukozi w'Imana runaka yandiye ibihumbi magana ngahe ambwira kugira ngo asengere ko ngomba kubanza kumuha amafaranga runaka sibyo ha ubundi evode ibi nabyo bikwiriye kuba kriya iyo tuvuze ituro ntabwo Imana iryanga ahubwo ituro ni uburyo ritanzwemo inzira iryo turo riciyemo kugira ngo rigere mu maboko y'umukozi w'Imana ituro ntabwo rifosingwa ituro si itegeko ntabwo uvuga ngo uri umukozi w'Imana tuvuga umuntu agutelefonye wenda ari Bugande akavuga ngo nabonye umukozi w'Imana runaka ari mwabwiriza sibyo akavuga ngo reka mpamagare uriya mukozi w'Imana asengere wamara kwita bakoro yiwe ijambo rya mbere aba bantu bakoresha agahita avuga tumva mbere yuko uvugana nayo ibintu byinshi ufita ngahe kugira ngo usengere ibi bintu reka mvuge ngo ni ubuyobe wabanje ugatega amatwi n'uwo muntu uguhamagaye banza umwumve kuko n'ukuvuga ngo aguhungiyeho nk'uko ubona umurwayi ajya kwa muganga agahungira ku muganga aguhungiyeho yumva ko ari wowe gisubizo buriya evode abapastoro n'abahanuzi n'intumwa Imana ifite ikintu navuga ngo yadushyizeho navuga ngo cyicyubahiro umukristo yahamagaye umupastoro umukristo yahamagaye umuhanuzi umukristo yahamagaye uwitwa ko ari apotre aba yumva ko hari icyizere ageze guti amufitemo hari uburuhukiro rero iyo umusanganije amafaranga ukavuga ngo banza ushyire miliyoni hano kugira musengere banza ushyire miliyoni ebyiranga kugira musengere ako narumiwe hari igihe ushoba no gukora icyo kintu mu byukuri uriya wagasengeye ukamwashyirana umutima w'ubugwaneza ugasanga yari buguhe ikirenze miliyoni ebyiri ndaguha urugero jyewe ntabwo ndi mu bapastori b'inzererezi mfite adresse hari itorero shumbye kandi si ibintu navuga ngo mazemo imyaka uyu n'umwaka wa cumi n'umwe ndi umupastori uko biri kose si imyaka myinshi ariko burya imyaka cumi n'umwe ubonye ibintu byinshi ubu nshobora kureba evode ubu nshobora kureba umuntu uyoberanya ntamumenye niyo ntavuga ariko nkakureba nkavuga ngo wowe urabeshya nigeze kwakira umuntu ni umukristo ubu ni umukristo wanjye ariko muri icyo gihe ntabwo yari umukristo wanjye yaravuye muri eglise katolike yumva ko hari amateraniro araza kanihute icyabaye niki yabanje kumpamagara kuri telefone aravuga ati mukozi w'Imana afite ibibazo byinshi bindemereye ese wanyakira ndabyibuka icyo gihe twari dushoje amateraniro naniwe numva umubiri wose naniwe numva nkeneye kuryama ariko iyo telefone mbona nyakiriye nyuma y'amateraniro kandi naniwe ijwi ry'Imana rikomeza kumbwira ngo uyu muntu umwakire nubwo naniwe nige Imana uri buguha imbaraga nabo sinkamenye ko kumwakira kwanjye hari umugisha zishyu nakoze naramubwiye ntumva nimba ufite imodoka atse imodoka uze nubwo naniwe ndakwakira naguha iminota 30 biraterwa nuko Imana iri bumpa imbaraga ariko ndumva Imana inyemeje kukwakira ngwino numva kuri telefone amava ati yo ati profete mu byukuri ndagushimiye ndaje ndihuse araza naganiriye nawe nabanje kuganira na 30
imaze gusoza musengera isaha yose nta mafaranga namusabye uzi ikintu cyari cyarabaye yaramaze imyaka 20 yarabuze urubyaro none usukura urubyaro gusa byari bigeze igihe mu muryango w'umugabo we barimo bamuhamagara bamutelefona bavuga ngo wowe ntacyo maze muri urugo sohokamo uyu mwana wacu ashaka undi mugore arabyumva imana yo kabyara iranyemerera yumva gusenga kwanjye irangije iragenda imuha abana babiri b'abahungu beza icyabaye niki sinigeze musaba amafaranga uyaribwije nyuma y'igitangaza imana ikoze aza kumpamagara umukozi w'imana gushaka turagushaka n'umutware wanjye yirinda kumbwira n'icyo ashakira wadushakira umunsi ukazaza ukabona natwe ndagenda ngerayo mu rugo rwabo ikintu yakoze n'icyo urakizi yampaye ubutaka uyu munsi ifite ubutaka muri uyu murwa wa Kigali nahawe uwo mudamu none se urambwira ngo uyu munsi iyo nza kuvuga ngo mbere yuko ngusengera abanza utereke miliyoni hano iyo miliyoni nari buyakire nkayishyira mu mufuka ariko ubutaka uyu munsi uwo mudamu yampaye burenze miliyoni foshua ibi mpagaze hano ntabwo ndimo mbeshya mu gihe gishize bashatse kugira ngo bampe miliyoni 25 kugira ngo bahangurire ndabyanga kuko ikintu ngambiye ngambire kuzashyiriza uy'Imana numa sengesho senga barimo mbwira Imana Imana nkeneye kwa hantu hazajya inzu y'Imana ariko ubwo urugero ntanze muri ikiganiro ukuri kutavugwa abakozi b'Imana nibareke kureba inyungu za hafi bije vuba vuba ahubwo barebe kure mwakire abakristo mubasengere sibyo kuko ntabaga abakristo bose bafite amaturo sibyo Evode uriya no mu rusengero umuntu ashobora kugiye ntatura afite ibibaho se ntabwo pastor avuga ngo wowe utatuye resoka wowe utatuye ntabwo uyu munsi ndi buguhije ijambo ry'Imana akira abaje bakugana bose bakire basengere kuko baje baremerewe sibyo hanyuma wa wundi wa mu Kristo wasengeye niyumva akeneye kuba ya blessinga ubuzima bwawe blessing pe iryo tura riguhereza aho ngaho na wa wundi uzabutanze iryo turo azaba aritanze mu butaka bwiza hari ikintu giye nyanita ubutaka bwiza ubu hari abantu bagiye batanga amaturo yabo mu butaka bubi ariko buryo utanze ituro mu butaka bwiza rya turo ugira n'umugisha n'uri haye nawe reka mugirira umumaro rero Imana ibahe umugisha Imana ibagirire neza icyo twasaba nuko abakristo mwakomeza guhumuka amaso ndetse n'abakozi b'Imana bamwe na bamwe bagiye badeviya ukuri namwe mukagaruka kukuri nyirizina ku rufatiro rwo kuvuga ukuri iki kiganiro ukuri kutavugwa kizagenda gitambuka hano ku Isezerano TV uko Imana izagenda iduha umwanya icyo mbasaba nuko mwashishikarira kumenya ukuri no gukunda ukuri muve mu binyoma muve biriya byo kuvuga ngo batwitse byo gutwika oya tumenye ukuri kuko Yesu ari bugufi nasenga Imana Mwami Yesu Kristo turagushimye turaguhimbaje tuguhaye icyubahiro dusengiye ubwoko bwawe dusengiye abantu bawe ndakubita umwuka w'ikinyoma mu izina rya Yesu ndakubita umwuka w'ikinyoma abadayimoni bamaze kwinjiza umwuka w'ikinyoma mu bakristo abadayimoni bamaze kwinjiza umwuka w'ikinyoma mu biyitirira ko abakozi b'Imana izo mbaraga z'ikinyoma ndazitsindisha amasengesho mu izina rya Yesu umwuka w'ikinyoma usoke mu itorero umwuka w'ikinyoma usoke mu bitwa ko abakozi b'Imana mu izina rya Yesu itorero rya Kristo ryongere rigire ubuzima ryongere rigaruke kumwimerere urakoze Mana turagushimye turaguhimbaje mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye Mana shimwa amen.